Tonirardo. Brother, urimo urankoma hano. Yitwa Tonirardona. Oya. Tonirar Messi. Abantu babanga ameze nka Bernardo Silva. Ubonye igitego. Dore ko yatwandikiye. Umupira ugenderaga ku muvuduko w'ibirometero 1000 ku isaha. Bakwandikiye ryari match itararya hose. Ya Rayon Sports nari ifite hano. 50/10. Ariko cya gitego yatsinze kidusobanura ko cyemewe gukomeza. Cya gitego hari ibitego byagiye Banki bibaho cyane za Puskas zagiye zibaho. Banke zirahombye. Yamaye. Iriya ni indi ngwate abantu bagiye kujya bajyana muri banki. Toni bashaka kwica abazamu. N'ubu ngubu inshundura ziracyari gusaba imbabazi. Toni uri umugome. Urafata igisasu ukacyohereza mu ntoki z'umuntu. Toni uri umugome. Umugome. Uramuhangara. Toni Kitoga 50/10. Toni Kitoga 50. Ariko wageze kuri Richard Leonidas winyihutisha. Richard Richmond Richard aririshe cyane ku mupira. Richmond Ramp. Rich ari Rich ni Rich. Abanyamerika ntabwo tuvuga Richard ni Rich. Rich uyu mukinnyi Manchester United mwabibonye ko yahinduye system yo gukina. Mfite ubwoba bukomeye ko izi match arimo arakina ishobora guhura mu kwezi kwa mbere. Ugarte agiye kuvamo. Usibye amahirwe nubwo ariko bageze muri Man United. Richard Rece arusha Ugarte. Casemiro uyu muntu abarusha umupira hano i Nyanza. Ariko reka tubireke. Richard nawe ni 30/10. Twigiye igice cy'imbere. Aziz Bazani we sinirwa muvugaho nabibabwiye. Kulanya. Barca na Real Madrid intambara ibaye intambara. Bari gukomanga kwa nyirakuru muri Cameroon. Bari kumutesha umutwe yananiwe gukina. Barashaka kumuha ruswa. Message yanjye, please Barcelona, stop to call Aziz Bazani, please stop. That is not true. Angahe. Amanota ye muyamwihere nawe n'abafana n'abakurikiye ibiganiro buri wese atanga amanota nta kibazo. Costa muhaye ijana. Yves Habimana. Yves. Mtoto kutoka Rusizi. Yves unaniua. Abandi basigaye bahera icyarimwe. Yves urasuzugura. Yamaye. Yves ukinaga n'abantu b'abagabo Yves bakurusha n'imyaka bagutanze muri shampiyona. Udutsinde igitego gisuzuguza abantu. Yamaye. Umwana wa mwiza uriya uri mu izamu rya Musanze yitwa Shauri. Umwana we aramwandikiye agira ati papa. Angahe ku icumi. Dikume niwe wamanuye Musanze. Mama we aramwandikiye aramubwira ati urya umupira w'umupira. Ati babireke. Aramubwiye ngo please leave football before football leaves you. Ati reka umupira mbere ko umupira ukureka. Yamaye. Nubwo ati iki gitego bakigutsinda. Bose ni ibisi ibyishimo by'igihe gito. Bamwita Jesus rero. Aryoshye kurusha marigarine ivanzemo ubuki yakozwe mu mayoneze yo muri Amerika. Yamaye. Jesus aragenda acambya mwana. Jezi. Ibi byishimo birarama. Hajya turakurikiza iyi Bugesera. mu Bugesera. Yamaye. Niho tugiye kujya. Inshuti yawe cyane. Agira icyo atozwa nande. Imaze gutsindwa na Mukura. Itozwa nande. Kamarade. Itozwa nande. Kamarade. Niwe uyitoza. Message y'imumere mbere mubwire ngo Wasira aragarutse. Ndashaka ko match bayihereza Ngabo y'Isonga nanone. Once again ndashaka Ngabo y'Isonga nanone. Imbere y'amakamera asaba Reba Rwanda neza. Premier League. Ndimo ndasaba abantu bo muri Ferwafa please. Nabonye Ngabo y'Isonga yagarutse mu gusifura. Mais toute félicitation kuri we. Ndashaka ko bamuha match ya Rayon Sports na Bugesera. Yongere yisubiremo. Kubera iki? Ubwo nushaka Ni ibintu. umusifuzi mwiza. Nkeneye ko agaruka agasifura match ya Rayon Sports na Bugesera. Ndashaka ko Ngabo y'Isonga asifura match ari. Match zaba ku cyumweru. Aha. Ku cyumweru rero ndashaka ko Ngabo y'Isonga isifura. Hari celebration nabonanye utwana. Ngo twatsinze rero nta kibazo. Match ndashaka ko bayiha Ngabo y'Isonga. Ariko match ya Bugesera ubwo nawe wayikorera ikira. Wasiri, abafana ba Mukeba bamaze iminsi baguha inkwenene. Bavuga bati Wasiri yarahiye, yabuze icyo avuga, yabuze uruvugiro, nta jambo agifite mu bantu, yarakonje yabaye nk'amazi Yabaye nka barafu. Nk'izozi y'ihene. Nk'izozi y'intama. Wasiri, ubutumwa b'abafana ba Mukeba bari kuguha inkwenene bavuga bati nta ruvugira afite, nta jambo afite mu bagabo. Yarakonje. Uze kubambwirira uti bisi yes amatsinda no. Ngo oya Uze oya. kubabwira ngo bisi yes amatsinda no. Oya, wait, reka tubijyane neza. Wasiri. Wowe Oya, twagiye. Bisi yabo wayibonye. Ukaboherereza. Bisi yabo Ubutumwa ku bafana ba PL twagiye. Ewana ndababwira ni Bisi yabo wayishimye wayibonye wemeye. Yes. Bisi ya caguwa yes. Amatsinda no. Amatsinda ngo bazajyamo ayahe? Uko bazaba bicaye muri bisi. Bisi ntabwo uyemera neza iriya bisi. None se umushinwa wayibahaye ntitwavugana. Iriya bisi duporopoje kuri miliyoni 20. Bisi ya miliyoni 20 iragenda. Bisi ya miliyoni 20. Umutego bawuguyemo. Iriya bisi ya miliyoni 20 zigura ipine ya hoho. Niyanyu mwayitumije mu Bushinwa. Wasiri bisi ya peri ntabwo uyemera. Bisi ni caguwa. Yari imaze imyaka 6 igenda ibirometero miliyoni buri mwaka mu Bushinwa. Barayiguporopoje. Iya muri Covid ntiyakoraga. Yatwaraga abarwayi muri ya ntara Covid yaturutsemo. Muri Wuhan. Bayita Wuhan, bari Wuhan ibintu nk'ibyo ngibyo. Niyo yatwaye umurwayi wa mbere wa Covid iriya bisi. Inka yanjye. None APR kuzanye ubwo rero baho ubutumwa ariko baragutsinze Wasiri, baragutsinze ibitego 3. Natangaje mbere. Aka ka message mukabamira hakiri kare. Twagiye ku bafana ba APR. Ntitaye ku bizababaho kuri match ya Police. Ntabyitaye, nta ibyo bitandeka. Iyo murenze ari muri Rayon Sport. Ni bine. Wasiri uwizigiye murenze. Bamuvunyi barananiwe, batageyo barahunda. Umugabo witwa Murenzi ntabwo ari umugabo usanzwe. Yabyawe na Kasimu. Kasimu yakiniye Rayon Sport imyaka 18. Muri iyo myaka 18, 12 muri yo yari kapiteni wa Rayon Sport. Uyu ni umwana wo mu muryango wa Rayon. Iyo umukinnyi abizi icyo gutya abazi icyo umukinnyi akeneye. Uwo muyobozi rero yose amajerekani ni Reyo niwe bakubwira ko muri kaminuza y'u Rwanda ari kwiga. Lecturer yarimo arigisha byashyushye, yacinyagamo akantu k'uburiye ngo yagiye kumva lecturer arimo arigisha isomo rikomeye cyane ryagombaga kumwimura rikamujyana mu wundi mwaka wa nyuma, ari ryo somo rya nyuma. Yaturitsemo icya mbere avuze akarora aramubwira ati ibyo kwigisha byinshi njye nzasubiramo amasomo nta kibazo. Wasiri abafana ba Rayon rero wabemeza ko Murera yaje? Ntabwo Rayon yaje gusa, ahubwo Asumani yaje. Wabibonye ko akinnye iminota irenga 40, sibyo? Faringanye ameze neza ubu. Indi nkuru nziza ikomeye, MVP wacu Tambwe Guruwa ubu yamaze gutangira imyitozo yoroshye. Kuwa mbere arakora. Amahirwe menshi muri weekend igiye kuza ku cyumweru araba ari kwikuza ka Bugesera agira ati bare y'icyo mbisabira ni kimwe. In Murenzi we trust. Niba wari uri mu rugo urwaje umubyeyi ku cyumweru, zana n'uwo mubyeyi urwaye kuri stade afatira imiti muri stade. Umwana wawe ugiye gukora isabukuru bikirwa umujyana ahandi hantu, mujyane aze kuri stade. Nyogokuru wawe wa wundi utakigenda udafite amenyo usigaje izuba rimwe, icyo kintu cya nyuma agiye kureba ibe match ya Rayon Sport na Bugesera. Nari ntegereje wallahi iyi match. Iyi match nari nyitegereje ya Bugesera. Ubu ugiye gutanga Noheli n'ubunani. Iyi match ya Bugesera nari nyikeneye mu rwego mudashobora kumva. None si 2-0. Inyundo ndayicisha isaha. Ubu nturi gucokoza kamarade. Ndabimubwiye na mbere. Yasingitinya gutangaza. Nashobora no guterera passe imwe muri surface de réparation ya Rayon Sport. Bagiye babimubariramo igitego. Ibintu yiyaminiyamo bya bindi mumushimira muvuga ngo arazi. Ubwire nabyo abikore cyane kuva uyu munsi atangira abikore. Korona 3 ni igitego kuri Bugesera. Yego nizibona nta kibazo. Uyu munsi hano Yisudiyanya atumye Shabarara ari ku mupira. Shabarara ari ku mupira biretse mujye kumwentera yari tayari agiye gusudira. Wasiri reka tugende. Urakoze cyane. Azazi sana. Wasiri tangaza.